Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu yinjira mu ngoro y'Imana atangira kuyirukanamo abacuruzi. Arababwira ati, haranditswe ngo inzu yanjye izaba inzu yo gusengeramo, naho mwebwe mwayigize ubuvumo bw'abambuzi. Buri munsi yigishirizaga mu ngoro. Abatware b'abahereza bitambo n'abigishamategeko kimwe n'abakuru b'umuryango bashaka ukuntu bamwicisha, nyamara ntibabona aho bamuturuka, kuko rubanda rwose bari bamuteze amatwi bitaye cyane ku byo yavugaga. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Tumaze iminsi tuzirikana ibitabo bibiri by'Abamakabe. Twazirikanye ubutwari bwabo, twumvise abapfuye cyangwa se abishwe bazira ubutwari bagize bwo gukomera ku isezerano ry'Uhoraho, bakazira urukundo bakundaga amategeko y'Imana. Twumvise ingero zinyuranye, ishyaka rya Matatiyasi, ubutwari bw'umubyeyi wabonye abana be barindwi bose bicirwa umunsi umwe. Twumvise kandi twazirikanye ubutwari bw'umusaza Eliyazari wemeye guhara ubuzima bwe agakomera ku isezerano, ndetse tuzi ko hari n'abandi benshi bagiye bemera gukomera ku isezerano ry'Uhoraho. Hari n'abandi benshi ariko bitaruye ukwemera cyangwa se bihakana amabwiriza agenga umuco wabo wo kuyoboka Imana. Urwo rugamba rero rw'Abamakabe rwasojwe n'insinzi y'abarwaniraga ishyaka amategeko n'isezerano by'Uhoraho. Abamakabe babaye abami n'abasaseridoti bayoboye iyobokamana rya Isiraheli kugera mu gihe cya Yesu cyangwa se kugeza hafi y'amaza ya Kristo. Isomo rero twumvise ni ibirori by'umutsindo w'urugamba barwanye, umutsindo wo kurwanirira ishyaka iyobokamana nyaryo, ishyaka ryo gukomera ku mategeko y'Uhoraho, ishyaka ryo gukomeza isezerano n'umuco uduhuza n'Imana. Bahimbaje rero ibyo birori mu byishimo byinshi nk'uko twabyumvise. Batuye ibitambo maze bongera kuvugurura isezerano ryabo n'Uhoraho, bongera gusubukura uko bahimbazaga Imana igihe abanyamahanga bari batarabigarurira. Ibyo rero bahimbaje n'uburyo babihimbaje natwe byatubera isomo. Twakwibaza niba mu buzima bwacu iyo duhimbaza intsinzi zacu, iyo twishimira ibyo twagezeho, iyo twishimira ibyo twungutse bitwegereza Imana. Ese mu buzima bwacu twemera ko intsinzi zacu, umusaruro wacu n'ibyiza byose twagezeho Imana ibifitemo uruhare, cyangwa Imana tuyitwerera gusa ibyago byatugwiririye cyangwa se twikururiye, ibibi twahuye nabyo cyangwa se byatubayeho? Ese aho si ibyo dutwerera Imana gusa tukavuga ko yadutereranye, ku Imana itadukunda, ku Imana ntacyo yadufashije? Nyamara twaba twaronse ibyiza tukibwira ko ari ububasha bwacu,
ari imbaraga zacu, ari ubwenge bwacu bwadushoboje. Imana ikwiriye kugaragara mu byacu byose, ibyo twizihiza, ibyo duhimbaza, byose bikaduhuza n'Imana. Mu gitambo cy'Ukaristiya muri misa ntagatifu duhimbaza umutsindo wa Kristo ku rupfu n'icyaha. Ese misa zacu tuzihimbazanya ibyishimo dushimira Imana? Nk'uko twabyumvise mu isomo rya mbere, Abayisiraheli bakoze ibirori by'iminsi umunani mu byishimo byinshi n'umunezero. Ese aho misa zacu ntituba twicaye gusa, bamwe tutaririmba, abandi tutabumbura umunwa, dutegereje gusa igihe cyo kuza guhazwa, ibyo kuririmba no kubyina, ibyo gukoma amashyi no kugaragaza ibyishimo tukwiriye kugira tukabiharira abaririmbyi gusa? Liturujiya zacu zigaragaza koko ibyishimo dufite kubera umutsindo wa Kristo duhimbaza, kubera amizero dufite mu Mana. Iri somo rero riratwereka cyangwa se riratwigisha byinshi. Hari urugamba tugomba kurwana, tukaba tugomba kururwana gitwari. Abamakabe barwanye urugamba rwo guharanira ukwemera kwabo n'isezerano bagiriye Uhoraho. Natwe rero hari urugamba rw'ubukristu, urugamba rw'ukwemera tugomba kurwana. Ese tuzahagarara kigabo? Ese tuzarwana gitwari? Ese tuzaharanira kugeza ku mutsindo? Cyangwa abenshi tuzasubira inyuma maze ubundi twibereho nk'abandi bose? Dusabire Nyagasani kugira ngo duhe imbaraga zo kurwana gitwari mu rugamba rw'ubukristu turimo. Ivanjili twumvise yanditswe na Luka. Tumaze iminsi tuzirikana Yezu mu rugendo rugana i Yerusalemu. Ivanjili tumaze kumva muri aka kanya iratwereka aho Yezu yaragiye mu ngoro y'Imana. Twibuke ko akiri umwana mutoya ku myaka 12 yigeze kubwira ababyeyi be igihe bari bamushatse bamubuze, ati ngomba kuba mu nzu ya data. Ageze i Yerusalemu rero yagiye mu nzu ya se. Ahageze yerekanye ko ageze iwe, ko hafite ububasha, ko agomba kuhasukura, ko agomba gusubiza agaciro inzu y'Imana se. Abandi bari barayihindanyije bayikoreramo ibyo bishakiye, abacuruzaga, abavunjaga ibiceri, abo bose bari barahinduye inzu y'Imana nk'inzu y'amaronko cyangwa se izindi nyungu bishakira. Yezu rero mu kwirukana abacuruzi muri iyi ngoro y'Imana yujuje iby'umuhanuzi Malakiya yari yaravuze, ko hari intumwa y'Imana izaza gusukura ingoro y'Imana maze ibitambo bikongera kugira agaciro imbere y'Imana. Uyu munsi rero tuzirikane ku gaciro k'inzu y'Imana, ingoro ya Nyagasani. Hari inzu twubatse n'amabuye tukazisengeramo Imana, tumenye agaciro zigomba kugira. Ariko nanone hari izindi ngoro z'Imana ariyo mibiri yacu, kandi tuzi ko n'umuryango w'Imana ariwo Kiliziya nawo utuwemo n'Imana. Ese ni akahe gaciro duha Kiliziya dusengeramo nk'inzu yubatswe n'amabuye n'amatafari? Tuzi ko ari inzu y'isengesho, ari inzu Imana ituyemo. Kiliziya nk'umuryango, ese tuzi ko Nyagasani ayituyemo rwagati, kandi tukamwubaha cyangwa se tukayubaha twubashye Imana iturimo? Imibiri yacu ni ingoro y'Imana, ese tuyiha akahe gaciro? Ese aho ntituyikoresha ibyo twishakiye? Ese aho bamwe imibiri yacu ntiyabaye inyungu cyangwa se uburyo bwo kwishakira inyungu n'amaronko? Ese aho ntituyigabiza abayiha igiciro cyangwa se abayikoresha ibyo bishakiye?
Dusabe rero Nyagasani kugira ngo dufashe kumva agaciro k'ingoro z'Imana zose. Yezu ngo yigishirizaga muri iyo ngoro y'i Yerusalemu, rubanda bashishikariye kumwumva, ariko abayobozi b'umuryango wa Isiraheli bo kubera ishyari bari bamufitiye bashaka uko bamwicisha. Ibi biratwereka ko guharanira icyiza, guharanira ukuri, guharanira ubutungane ari urugamba rimwe na rimwe rudukururira abanzi, rudukururira abatatwumva, rudukururira abaturwanya. Ariko tugomba kururwana, kuko guharanira icyiza hari abatabyifuza. Hariho ababeshejweho n'ibibi bikorwa ku isi, hariho abatunzwe n'ikinyoma, hariho abifuza ko abantu babaho uko biboneye. Guharanira rero icyiza, guharanira ukuri ndetse n'ubutungane bishobora kudukururira abanzi. Uyu munsi rero dusabe Nyagasani ubutwari bwo kurwana urwo rugamba rw'icyiza, ukuri n'ubutungane. Abatagatifu duhimbaza uyu munsi by'umwihariko Andrea Dunklak na bagenzi be bahowe Imana muri Vietnam, batubera urugero rwo kwakira ukwemera, kukwamamaza mu buzima bwacu ndetse no kugutangira ubuzima bwacu. Nubwo wenda muri iki gihe tudasabwa guhara amagara yacu, ariko hari icyo dusabwa gutanga umwanya wacu cyangwa se n'ibindi dufite duhamya ukwemera cyangwa se tukwamamaza mu bandi. Dusabe rero Nyagasani kugira ngo ajye duha ubutwari bwo gukomeza urwo rugamba kuzageza ku mutsindo wacu twese. Nyagasani Yezu akomeza abane namwe.